summetric chromatographic peak, asimmetric chromatographic peak, peak tailing na peak forotingi ariko bakadusaba kuzisobanura dutanze n'ingero reka rero turebe ibisubizo byabyo iyo rero solite inyura muri koromatogarafike koramu ubundi ikurikiza ibyo bita simetrical gaustian pique ariko mu gihe solite paritisheni kwefeshiyenti iri imwe muri korone yose biba bivuze yuko kuri konsantaration izo arizo zose za solite ya Sorite inyura muri korone ikaba ifite Sorite partition coefficient imwe ko iyo solute partition coefficient igomba kuba imwe muri korone no muki no muri solvent icyo gihe rero iyo rimwe tugira pk imeze kuriya ariyo bita cymetrical Gaussian pk pk aho ushobora gufata widifu ukayigabanyamo ibice bibiri ukabona ko a na b ari ibyo bice bibiri ukabona ko zingana iyo rero utabasha iyo rero ugabanyijemo iriya piki ibice bibiri ukabona bitangana icyo gihe ntabwo piki yawe iri sayimetike aha rero murabona ko muri shamatike diagram yacu iriya tm uko ari ka mbere ni agapike ka nani retene disorite cyangwa se sorite zitabaye zi retene de zita zi na coram ni bivuze ngo ziriya zitazimanukana na mobile phase zikomeza zigasohoka so vuba kubera yuko zitari retene de cyangwa se zidafatwa muki eh, muri corone corone eh, idafitanye affinity nazo cyangwa se dissolution eh, kuri corone itabaho zigahita zikomeza zikamanuka iyo eh, rero esorite eh, eh, concentration eh, different concentration za solite eh, muri corone iyo eh, partition eh, iri imwe partition coefficient ari idahinduka eh, kuri buri concentration ya eh, ya solite eh, muri corone eh, iyo partition coefficient za idahinduka kuri buri poe ya corone eh, no muri solvent icyo gihe rero tuvuga yuko eh, duhita eh, eh, tu tubona icyo bita symmetric Gaussian peak muri kubona ishushanyije aho ibi sayimetirike ku buryo ushobora kugabanyamo kabiri ukabona ibice bibiri bingana a na b niyo rero sayimetirike piki egisampu yayo ni kuriya twayashushanya urebye uriya murongo utambika niwo bita retenjeni time cyangwa se time e eee sorite zifata kugira ngo eh, zisohoke muri muri korone eh, noneho kuri eh, y axis eh, dufiteho detector response cyangwa se response ya, chie, ya detecta iyo eh, rero eh, bitagenze gutyo iyo eh, eh, paritisheni atari imwe paritisheni koefushiyenti atari imwe muri koroni no muri no muri sorubeti icyo gihe tugira ibyo bita asimetirike piki asimetirike piki rero zo kubera ziba ziri asimetirike ntabwo ushobora kuzigabanya mo kabiri ngo ubone ibice bibiri bingana kubera yuko eida hari muri corone haraho e, ya sorry tizagira ikaba ikaba e, e cyane cyangwa se igafataho cyane ikaba retained cyane e, ahandi ikagira gute ikihuta bityo bigatuma pike izaba generated itari e, e cyangwa se nanone birashoboka yuko ushobora kuba ufite corone yawe ukaba wayikizemo e, sample nyinshi cyane kuburyo hari e, za sample cyangwa se zindi zasigayemo e, ya analyte wayishyiramo yindi ikagenda ifatwa kuri izo zasigayemo muri korone icyo gihe rero iyo ugiye ifatwamo birumvikana korone ntabwo iba igifite poropriyete zingana kuri korone yose ahubwo hamwe ishobora gufatana layite cyane ahandi ntiyifate cyane bityo bigatuma piki yawe itaba simetrike asimetrike piki rero tubonye yuko zibaho iyo partition coefficient itari imwe kuri konsantiresheni za ki za sorite ngo iyo partition coefficient atari imwe muri korone muri mobile feze kuri konsantiresheni ya ki ya sorite icyo gihe tugira icyo bita asimetirike piki teyiringi rero ni bumwe mu bwoko bwa asimetirike piki ariyo turi kubona hano twashanyije hasi ibaho mu gihe site zimwe zo kuri sitationari feze zifata sorite e cyane e, e, kurusha izindi e, icyo gihe rero niba site zimwe zifata sorite e, kurusha izindi birumvikana yuko tuzagira ikibazo e cya cya asimmetike piki murabona tugabanyije nk'iriya piki tukagabanyamo kabiri tubona yuko a na b ariko turabona ko b izagira widifu nini cyane ugiranyije na ki na na widifu ya a tugabanyijemo kabiri murabona kariya kantu k'umutuku rero ni akagaragaza iramutse iri e sayimetike uko yagombye kuba imeze ibindi byose birengaho ni ibituma itaba sayimetike bigatuma iba asimmetike iyir akaba ariyo ubwoko bwitwa pict tairing aho sayite zimwe zigira gute e, zo muri station fee zireteye ninga sorite mo strongri zikayifata cyane sorite e, kurusha izindi birumvikana haba site zimwe zigenda zifata sorite zikayigomana izindi nazo e, ntiziyifate cyane bityo hakabaho busumbane muri partition oeficient ibi bakaba babyita pictring E, hari yo bita nanone iyindi e, type ya asymmetric peak niyo bita peak floating nayo ni uh, type ya asymmetric peak pik bita pik floating icyo gihe bwo abari uko korone yawe wayagize wayeovarodinze e, na sampo no, noneho sampo e, zikagenda zisigamo izindi e, analyte ku buryo iyo ishyizemo iyindi anarite yawe iba reteini dinaki na za analaite noneho bigatuma e, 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 korone propriety ya korone adisoution ya, capacity ya korone ihindagurika e e, muri korone ntabariimwe e, uko u, u, pa, partition coefficient ntabarimwe igahinduka e, bityo hakabaho asimetric e, pik murabona yuko nkahariya habanza tayimu ibanza murabona yuko zabaye ireteyindi cyane kurusha izindi ubu murabona kugira ngo ibe sayimetike gosheya ni piki ni uko yaba ikurikiza kariya kantu k'umutuku muri kubona iramutse iyo ari sayimetike ni kuriya yaba imeze imeze neza ikurikije kariya k'umutuku muri kubona ariko siko byagenze kubera yuko iyiri biyita ni piki fronting haba habayeho overloading ya sample muri corone noneho sorite yawe ikagira coefficient zitandukanye muri colonne kadukomereze rero ku kibazo cya cumi na nacyo cya e, chromatographic separtion kuko nabibabwiye twinjiye muri series y'ibibazo bya chromatographic separation e, ikibazo cya cumi rero kiragira kiti kiragira kiti methods Use to improve the chromatographic resolution cyangwa se sobanura methode zishobora gukoreshwa mu ku mu kugira ngo tugire chromatographic resolution nziza eh, namba yiindi yacyo ikavuga ngo eh, muri chromatographic analysis ya lemon oil eh, harimo pik ebyiri eh, harimo pik ya rimonene eh, yasohotse eh, ku munota w'umunani n'ibice mirongo itatu na bitandatu ifite beziline ya zeru n'ibice mirongo icyenda na gatandatu minite iyindi yari yariya wayiteri pinene yasohotse ku munota wa cyenda n'ibice mirongo itanu na bine ifite beziline ya zeru n'ibice mirongo itandatu na bine bakatubaza ngo niyihe resorusheni hagati ya ziriya piki reka rero duhere kuri metode zishobora kugira ngo zishobora gukoreshwa kugira ngo tweburuvinge koromatogarafike rezorusheni dushobora gukoresha rero metode ebyiri metode ya mbere nuko uko za piki ziba zegeranye dushobora kuzigabanyiriza with the widifiyase uvuga ngo tugabanyije baseline width ya peak imwe tukagabanya n'iyindi no uvuga ngo ya peak imwe igira width nkeya n'indi ni ntoya n'indi ni kagira width ntoya bityo zikabasha kujya gute gutandukana ubundi buryo bwa kabiri rero nuko dushobora guhindura retention no time ya yaki ya peak ebyiri uvuga ngo turamutse duhinduye change in retention time cyangwa se retention time iri hagati yazo igahinduka icyo giye nabwo zatandukana kubera yuko imwe ishobora gusohoka imbere iyindi igasohoka nyuma ho gatoya bityo zikaza zitandukanye ku buryo retention tayimu zazo zitagira gute zitegera birumvikana niba retention tayimu zegeranye bihita za piki zigira gute zihita zisohokera icyarimwe ntizibashe gutandukana neza ehh figalero ikurikiyeho iraza kutwereka uko dushobora kugira eeh iyi resorushoni murabona nka a ni igihe piki ziri hamwe zasohoke icyarimwe kuzitandukanya bitakunda ariko nitugabanya widifu kuri b murabona yuko tugabanyije widifu ya ya piki ya mbere n'iya kabiri noneho tukabona yuko ziratandukanya kuri c naho murabona yuko tuta gabanyije widifu ahubwo widifu twaherekeye kwa kundi ariko tugira gute duhindura change ya kiriya ritensheni tayimu yazo ku buryo zisohoka zitandukanye urabona ko change in itensheni tayimu yazo yahindutse mu gihe hariya kuri a change in itensheni tayimu zari zigeze gute zari zegeranye izo ni zo metode ebyiri dushobora gukoresha twebupuruvinga koromatogarafike rezorushono dukomeze rero ikindi kibazo bari bari kutubaza ngo hari bari bari kutubaza resorusheni hagati ya ya piki ebyiri ziriya piki ebyiri twabonye resorusheni rero uko tuyikarikira dufata kabiri tugakuba change in retention time tugabanya tukagabanyaho with fuzazi tugize gute tuziteranyije leta ence nita turazifite dufite iyasohotse bwa kabiri ariyo wayiteri pinene tukagira n'iyasohotse bwa mbere ariyo rimunene bivuze ngo turafata iyasohotse bwa kabiri ariyo wayiteri pinene yasohotse ku icyenda n'ibice mirongo itanu na kane dukuremo iyasohotse bwa kabiri ariyo rimunene bwa mbere ariyo rimunene ifite umunani n'ibice mirongo itatu na gatandatu aha rero ni uvuga ngo ni tutayimuzi cengiri intesheni tayimu iya kabiri dukuyemo iya mbere iya kabiri yasohotse ku ikirani n'ibice mirongo itanu na kane iya mbere yasohotse ku munani n'ibice mirongo itatu na gatandatu niturangiza tugabanye widifu zazo tuziteranyije widifu ya mbere ni zeru n'ibice mirongo icyenda na gatandatu iya kabiri ni zeru n'ibice mirongo itandatu na kane tuze kubona yuko resorusheni ya rimwe n'ibice mirongo ine n'umunani Nuko rero rero resorusheni tuyikarikiriye muri koromatogarafi ni ukudukarikira dukarikira ya piki ebyiri